gukora amakosa. Ubundi ubu ngubu ni uko kizira. Nagafashije umutwe wawe ngafata n'umucyo. Nkabwita bakondanya. Aye ko wamvunye byinshi urabizi byinshi tubiziranyeho inzira naciyemo zose urazizi igihembo mpembye ni ukuribwa n'imbwa idafite nyirayo Allô? Eh, uretse gato yamabuje n'igiye, uretse. Anna, wiriwe neza. Wiriwe. Komera. Karimo. Asante. Umeze ute se ma? Meze neza. Akazi nsa naho mba ngacogoje. Nsanze nari ngiye mu nkuru. Kuri telefone. Akazi karagenda ariko neza. Ni ukuri biragenda. Oya nibyo. Rega narakwizeye. Mwese umeze ute? Umeze neza. Biraho. Kiruhuka. Kiruhuka unaryama. Nanza nzaruhuka hari nagiye kwa data mu ijoro. Oya nta mpamvu. Kubura buriya ni ikiruhuko ra. Nta memo yindi iba inyuma yaho. Ko nta muntu wagiye ngo agaruke ngo atubwire ngo nasanze byitwaye uko. Eh, ana jiri uko uvuga no gutaruka navuganye na Scott. Tugira ibintu dutekereza, tugira nibyo tunoza kugira ngo. Agiye gufungurwa? Oya. Ntabwo ari ibyo gufungurwa nibijyanye n'aka kazi twaguhaye. Ya twaratekereje rero tubona yuko ari ko ari ngombwa ugomba gusinya contract kugira ngo dukorane mu buryo busesuye. Buryo bwiza busobanutse. Erega burya ana reka nkubwize ukuri. Nuko abantu bumvikana bakundana bakumva yuko babaye mu kintu mbese bari inshuti ariko iyo bigiye mu kintu cyerekeranye n'amafaranga hari igihe ubushuti bwanga wenda njye nawe ntitwabiteganya nanakaguhaye tutanabikoze gushyiramo rwose kugira ngo bikurikirane nta na kimwe dukoze ariko ni byiza ko dukurikiza amabwiriza n'amategeko yes nanjye rero iyo kontra biraterwa n'uko yanditse ariko ngeze njye mukozi ushaka gukora na kontra nasoni kontra iba ari nziza rwose ahubwo gutekereza ibyo bintu ni byiza Imana ibongerera umugisha kontra ituma umukozi agaciro k'umukozi kiyongera uburenganzira bwe ni byo maze gusoma si ngombwa kubisoma byinshi oya bisome byose kugira ngo niba hari icyo twumva twahinduraho tugihindure mbere yo kuyisinya kuyisinya ndi buyisinye cyangwa nkureke ubanze nze kubitekereza kubisome witonze buri jambo kure buriya n'akazi nkora uretse ko naje no muri aka kazi kanyu nako ubucuruzi ni iki mfite n'umunyamategeko wanjye izo nama nazo mba nzikeneye nkamwereka kontaro uko ihagaze akangira inama akareba arutse ko we nta tuntu two kunaga washyiramo hari igihe umuntu agukubita kontra ugahubuka ugasinya ugasanga urimanitse rero biba byiza iyo umuntu ayeretse umunyamategeko akarebaho nkabona gusinya sibyo se nibyo rwose kandi ni ukuri wa mubyeyi mama Scott uwo mubyeyi mwiza wantekerejeho ibyo byose mba nabitekereje ego umuntu wese ufite ubwenge ugomba kureba kure ejo tutazapfa ubusa oya ni ukuri we Imana izabiturinde ninjya gutaha ndagatahana abakozi ariko nta kibazo murakorana neza nta cyupe yego nanjye akazi ndasaga naho ngashoje ahubwo tujyanye nkajya kukugurira icyayi hari ikibazo reka njye kukugurira icyayi shayo reka nkajya kuruhuka oya n'ubu turaba uri kuruhuka tunaganjirika ndi gusoma niyo kontara ahubwo turagenda umva mpamvu numva mpamvu namwereka ngo usabe ikintu uyu munsi ayo masaha yo gusenga yageze ni umunsi wongeye wo gusenga nashyizeho
barangiye kuganira n'Imana. Nukuri nanjye umvugire cyaye tuzagisangira ubutaha. Wenda kuvugira. Nanjye umvugire uvuga amazina yanjye yose umubwire uti dore mfite umukozi Imana yampaye. Yereka burya ndi umwinginzi. Umwinginzi mbere yo gusengera ibyaranze agasengera abandi. Murakoze akizirikana. Murakoze. Murakoze cyane kandi. Muri ofisi nawe uherekeza undi. Oya, oya nta kibazo. Sawa. Ok. Kuraje rero. Merci beaucoup. Urashishamo amaso wereka umunyamategeko wawe. Nta kibazo. Icyo mwanzura. Ndakubwira gusenyasa ngahita nsinya hari ikibazo ndahita nsinya ubona ari amahoro usinya sawa urakoze yego urakoze kereka ibyo tunabyihorere njye mubaza buriya kuko urumva umeze ute ubana na papa Scott kuko ke aka kanya pe wirengagije ukuntu yo gufataga ku ngufu n'amarira wirirwa gurira none ubu urumva rwose utuje ari we muntu w'umugabo ufite njye biba byaranshanze uzi ko umeze nka wa muntu uruka gasubira ku byo yarutse ndetse nabyo ntabwo ari ko bimeze ukuntu uri kumva ibintu ntabwo ari ko bimeze ubu ntabwo ari ngombwa ngo tubyumve kimwe kuko njyewe mfite ukuntu mbyumva nimba hari umuntu wisobanukiwe keza narisobanukiwe kugeza kuri iyi saha nzi icyo nshaka ahubwo namfashije ibyo ahahise wagereka kubigarura tukajya mu hazaza niyemeje kuba intwari yanjye ejo nkirwanira njyewe n'umwana wanjye nkirwanira nkabona amafaranga nkabona ubuzima urebye uriya muryango urahinduka barahinduka imitari muri uriya mugabo ashobora no kuyihinduka ibyanjye ariko nzaba narabirangije njyewe rwose ntabwo ndimo kubyumva pe nta nubwo wanabeneramo ngo bingemo gusa nyine ntago nanone nakwinjira mu buzima ariko ntago ngewe mbishyigikiye iby'umubano wawe n'uriya musaza pe gusa nyine nanone niba ariyo mahitamo yawe nsoke ikindi se ikindi nyokobukwe bite arampamagara anyibarisha utwahe na twahe aransura bidashira arambaza keza ese rero ubungubu ukurikije ukuntu mbona ubwenge bwanjye mba bugitekereza ngo mabukwe mabukwe arandeba njyewe uzi ko arimo kuguhiga ariko hasi no hejuru ubu se umunsi yagushakishaga imibonano n'umugabo nahige wowe icyo ugomba kumenya ntabwo ugomba kumubwira ahantu ndi no gukomeza ukavuga ko utazi ahantu ndi n'ibyanjye ntabwo ubizi naho ibyiwe ntabwo bindeba ntabwo mbyitaye ako kintu n'uwo warahindutse pe ako rico nubwo ntabwo wari uzi gufata ku gakanu uko nguko ukomeza ukuntu ukomeza narabyigishijwe nanjye ntabwo ariko nari mbese ubu rero umurongo wanjye ni uwo kwireba nawe se Scott ntabwo ushaka kumusura ntabwo uramusura turabona ukavuga na Scott sinzi n'amutekerezo ese bro usohotse ugiye kubona n'umushyitsi wowe ukaba ugarutse umeze nk'uwariya amavubi birangiye ukoze fayiti bigenze gute ndebe waba ubwo kugaruka wishimye ugarutse warakaye cyangwa bakubwiye ko kujurira kwawe bitazemera nabonye ari byo bintu biduhangayikisha hano wowe bimeze bite mpamvu wahura n'ikibazo
sinzi umurambirwa nsanze yari yaje kunsura iyo nanabimenye bakambwira nka gumana mukaritas uje mbwira ubusa ngo urumva ngo umuvandimwe wanjye ngo turavukana ngo iki nibaza ukuntu ambwira ngo turavukana njyewe nawe ndinze ngana gutya mbona mu rugo ndi njyenyine ari njye wavutse njyenyine ajize isambwira ngo turavukana ma wallahi isi sibyo fresh kugira abavandimwe mana ariko uzi kugira ngo ubeho nta muvandimwe ufite bro nkuko wabimbwiye udafite umuntu ushobora kuvuga ngo petit frere ahubwo aho ni fresh ikintu petit frere cyawe wari gikinisha diru zawe zo hanze wibereye ahanga kandi ibintu bikagenda fresh wibura ubwenge mana manjye ibyo ngibyo ntabwo njye sinshobora no kubyumva na gatoya nta n'ikintu njye nshobora kumva mu bintu byose uri kumbwira kuko njye iyo mbonye umuntu umwe nakuriye nkareba ukuntu famiye twarushye papa yaruriye imitungo ayikurira nanjye ubwanjye ariko bimeze nkareba umuntu uje kuriya gusa akapfa kugwa aho ngaho ngo turavukana tuvukana gute se na mnagani njye tuvukana mu wewe uzuramutse umubonye ukareba ukuntu angana kuki ataje mbere se ngo avuge ko tuvukana mbere ubu ngubu wasanga ikintu kimuza rero kujya gushaka gutwara imitungo y'abantu gusa abantu baruye urumva ubona icyo ngicyo ari cyo gupfamo ibyana byo mu bakire umwana wo mu gikoma cya avoka muba mutekereza ku mitungo gusa imitungo ni yasko yarayivunikiye ariko kubera wabonye uyifite access wayisusara uba wumva ariko nta wundi muntu wabijyaho ibyo bintu ntabwo ari fresh mani imitungo kubera utarayivunikiye uba wumva ariko nta wundi muntu waza mushaka kuba wenyine ntabwo ari ibyo ngibyo ntabwo ari icyo ngicyo bita ikivandimwe banjye birindira mu bwiza kandi mu bwiza ukuri ubuse igihe papa yamaze muri gereza hano ntabwo ninjye wakontoraga ibintu byose nidagadura muri kampani zose nibyo uzikontorora ubuse kampani zacu zigeze zisubira hasi ariko ubu wasanga yaraje na nyina ari hanze uba atangiye kujya mu matwi y'abantu n'abandi bose ababwira ko ari umwana wo mu rugo ari ejo nijoro ngo dutangire duserere ngo urashake barashake urumva aricyo kimuzanye sibyo reka ibintu by'imikino manjye ngo mugira narabikubwiye nimba igipe tutanagishaka walayi twagikura mu nzira kugira ngo gahunda zawe zikomeze kuko ndumva ibindi ndi kukubwira bimeze nk'aho utari kubyumva rero reka nkugire inama ya kidasi reka igipe tugipangire nimba ari ibyo wumva cyakubangamira tugikure mu nzira bro nusa n'ubundi ko hano ari mu rugo kiri kugaruka nta kintu bimwenza n'isanga tu ntiwagikura mu nzira sinumvishe ngo ufite umufungo umufungo ukora ibintu byose na otomatike birikora kabisa ahubwo icyo ngicyo ni cyo umuntu yatekereza nice bitu ko imeze wanje wabaye iki meze neza uramahoro ndameze neza oya ntumbeshye ndakuzi rwose iminsi tumaranye ndakuzi umeze nk'umuntu ufite ikibazo mbabarira wihangana ubwiza ukuri kandi rero narakubwiye mwana wanjye ntukajye wigunga ndahari ndi mama wawe nkitayeho ndagukunda ntukajye ugira ikintu cyo kwigunga muri wowe nakubwiye yuko icyo uzajya ukenera cyose uzajya umbwira yaba ari umwenda wo kwambara yaba ari akantu utekereza kurya ukumbuye ntukajye wigunga si nka kuntu umeze gutyo ntabwo rwose bisanzwe ngaho rero umbwize ukuri ndi mama wawe ntugire ikintu umpisha umbwize ukuri ni cye kibazo ufite cyatumye umera gutyo amani ibintu bikunda kunca mu mutwe ni byinshi cyane rwose sinabuze n'uko ndabipanga ndakumva ufite ibintu byinshi urahangayitse ntabwo uri mu rugo ntabwo uri imbere ya mama wawe uhindura namukumbuye hari ibintu byinshi biri mu mutwe wawe ndabyemera pe ariko umwana wanjye ujye umbabarira byose birenze ingohe ubone ko ngufite umfite kandi numbona umbonemo byose ni umubyeyi kandi ntabwo ndi umubyeyi gito nibiki byaguhangayikishije utari usanzwe utekereza kuko bituma ushaka no kurira ngaho mbwira mwana wanjye ntiwiyumvire ngo ni mama mama we nta na kimwe twanavuganye byagenze neza nta na kimwe ese wibutse kumuhamagara ubundi
Hey, twavuganye. Ibyo niko ndakubwiye mama. Twavuganye byose bimeze neza. Ameze neza nawe. Ikibazo ni kubera. Nagiye kuraba mbwiye mukuru wanje. Scott. Yego. Namubwiye ndamuraba ndamubwira. Kuri ibintu ashaka kumenya ibintu gushasha agasanga nta byakiriye neza cyangwa nagizika ariko byaboneka ko ashavuye byaboneka ko atameze neza akankamira kamengo si nta nashaka umva nkubwire imici nkusaba ikintu kimwe Scott ntuzagira ikintu na kimwe kimuturukaho kikubabaza byonyine kuba ari hariya ni ikihe bibu erega abantu byaraba bameze nkaho babaye ibyihebe kukubwira nabi nge ntakubwiye nabi ntukabiha agaciro ahubwo uzababazwa nuko nge nakubwiye nabi nyine kubera iki papa si yaravuye muri gereza jewe na ndashaka kumubona kuki namubona kuki ataza yashavuye ambwira ngo ngushobora ngo kuba ngo ari kumwe ngo na mama wanje wawe ngo bari kumwe Burundi se ntabyo nzi ngo aho bari rero Scott nawe yarasaze arakwitura umujenye se wiki yakwihoreye kuri mutagatifu uri marayika w'Imana wibereye hano mu isi aragushakaho iki koko wowe reka nkubwire ibintu byirenge Scott wowe byirengagize wowe byirengagize wumve ko bitigeze binabaho wowe ahubwo ndebe gyewe umbaze icyo ushaka umbwire icyo ngusobanura nkigusobanurire ibyo Scott byihorere yego ma papa nawe ari he papa yebo zawe umubona papa uzamubona igihe nikigero uzabumubona ibyo ngibyo rwose rabyo ntibiguhangayikisha tuzo mutima ushyire mutima hamwe ntacyo ubuze wavuganye na mama wumbi sara amahoro mama aza ahantu uri aziko uri mu maboko meza azikuri kumwe n'umubyeyi wowe tuza igihe kizagera papa uzamubona sibyo byo tubyihorere kado fokasi mwenda ku cyatumye duhora sibyo ega nanjye ndabizi ko ibintu bitameze neza ariko buri ibintu byose yabayemo kwizerana nibwo ibintu bigenda neza ubu ni ugende ngo wicere mu ngo nashyize akaguru ku kane niryamiye nanjye ndikumva ko nta kintu ngomba gukora ega nanjye ntabwo ari njye buri mama mireye nabi pe amireye nabi ari kumbwira nabi nta mpora ari kumpa buri kanya ni kunyurira ibintu byose ikintu cyose nkuze isha ni kuri pe ngiye nshaka kuva mu rugo cyumva ega ababyeyi bose nyine bitangira yisaza ariko agira akaza kwiyakira ndabizeye ababyeyi nyine iyo bintu bigitangira kuriya kubyumva biragorana nyine babigize ukuntu ariko Steve ni umubyeyi wariga ntacyo yakwigira ko atakwica se wenda nanjye ntabwo ndi bubikurikiramo ntabwo ndi bubikurikiramo reka gukomeza upesi mba mbona mama afite nk'ikintu hafi iruhande rwe yanakinkuta ko nta n'impuhwe kimfitiye wagira ngo yambyarutse pe mva kintu gihari ngiye kuba nkohereje 100,000 urumva iyo kongwa ijana urabibitse hari ahandi hantu ndimo arateganya kubona imyaka itanu kandi numva dufite desasi kandi ntiwapfa kuba wimutse nyine ukaba umuntu agiye ahantu haciriritse biraho bisanzwe siyo reka ibintu byose twanabikora bikagenda neza pe ariko twagiye twumvikana nyine nabe ibintu byo kubigira fayiti kuko nange iyo bigize fayiti tuma natekereza neza nyine ngiye cyose n'ufite cyane cyangwa ibyo pe sinjye nzarota n'umutse ega oxygen nuko wenda ari igihe cyose ari umusazi nshobora no kwimuka akongera akaza akankura mama mu mibyo bihora bijaguruka aho narajagura ngo asinye mama ha gusa ngiye kimwizeje nuko wenda ubusubiramira neza kuko nanjye urabona nyizere gavuga
nange ubu nimeze nk'umuntu uri gushaka kugaruka mu buzima neza kugira ngo nisugane ariko ikibazo kibintu bizabaye neza kwikwizeza ariko ubundi ni uko twakabaye rega njye nemera ko aba bitewe n'amateka dufitanye si ngombwa ngo tube abanze cyangwa nawe uri muri ba bantu ngo umuntu iyo washwanye ngo muhite mubabanze si ngombwa ngo mubabanze ariko dushobora gukominiketinga biri aho tu kandi tugafashanya bikagenda neza nari ngiye gushyuha ngo nkubaze nk'akabebe kameze gatari kose nta numva ka nawe kubera ukuntu amenyereye nyine abantu batwita bafite inda nini nini iyo bitaragera mu mezi menshi ngo mbone yaje mba urumva ngera nanabyibagirwa ko umuntu ko biri hano kameze neza noneho ko arishimye ya cyasega uriya ndabizi ko mu rugo haba harimo stress kandi biranange nageze mu ruhare ariko dufatikanyije twabaho neza ntibikagenda bitajemo ibintu by'amahane ndi kumva wagira ngo wahindutse ntabwo nzi ko wambwira neza basi mbega buriya njye sinjya nibagirwa ko wangiriye neza mu gihe abandi bose bari banjugu iki cyo kinyuma mu mutwe tukigatuma numva ngomba kukikubahira Aba kai nyende. Hey. Ngene wowe. Karibu. Tuwafashe. Iyi ni rwose kunze kare ya manager. Wowe wicaye hano kandi. Iyi ntebe konzi kari ya manager wowe wicaye hano nkande ni muri bande ko nabamenye nyuma yo kwibaza impamvu wicaye aha utamenye wicaye hano nkande yewe nitwa Anna ngiye manager w'iyi kampani mwe mwitwa bande uragenzwa n'iki uvuze nguri Anna manager w'iyi kampani ya wahawe akazi nande ntabwo nzi impamvu z'ibyo bibazo mwasobanurira ikibazo mufite nkabasha kubasobanurira byimbitse ndi kukubaza wahawe akazi nande muri iyi kampani tubafashe iki icyo kibazo cyo ntabwo ndi bukigusubiza ahubwo mbwira ikindi twabafasha serivisi mwaba mukeneye mwaciye kuri resebusiyo babakiriye nawe udashaka kunsubiza ariko uzi icyo ndi cyo mbese nibwirwa n'iki nibwira mbwire n'iki kugenza n'icyo ushaka tugufashe ndi madamu Scott bosi w'iyi kampani oke welikame none se mwaba ushaka mwaba mufite ikihe kibazo wowe urambaza ngo dufite ikihe kibazo ahubwo wowe musubiza ikibazo nakubajije ubwire manager wahawe nandi akazi ikintu nacyo gusubiza noneho ubwo umaze kumenya uwo uriwe akazi nagahawe na nyina wa Scott byumvikanye nta kindi kibazo mwaba mufite oke ibyo byo ntacyo nabikoraho ariko ndagira ngo nkumenyeshe ko raporo zose z'iyi kampani ugomba kuzingezaho hatagize n'undi muntu n'umwe uca ku ruhande ujya kubibwira ayo makuru yose niyo ugomba kuyahabwa birumvikana bivuze ko musiga imeri yanyu
Mungu wangu ni gusa kama uja. Okay. Pakurutaha mwaza mukicara mukagakora se neza na kibazo. Hakufita gasuzuguro kenshi. Ni kufita gasuzuguro kenshi. Yewe. Umusanzwe mu magasuzuguro. Kwiri. Nakubonaga nk'umukobwa. Kuko umudamu reka nkwegere tuganire. Shirisone turebe madam. Buriya wakomeje uravuga ndakwihorera ndakubaha ndaceceka. Nta wujye umvugisha amagambo menshi ukomeza unduhi uza n'uduha mu matwi yanjye. Wihereza raporo we nkanjye. Warududuhi. Waraporo nkanjye. Mpamagaye sekirita gusora gucuritse. Nta bindi urimo guhereza raporo igihe nta hanyu nyuze. Nkurikiye bikakashize. Nguhamagara nde? Inde kwa nde? Sinjya fusha umwuka wanjye ubusa tinarekana nakoye buri umugore wa Scott okay nibona bishya simbizi kuko nanone nkuze kuko mu kazi nahawe nta ntabwo yabamaye ntera ibitugu sohoka mbabarira untera ibitugu agatwirya akabona kabo ino agatwirya akabona ino okay hindukira umva ndi muri ofisi we umva sinjya nkunda kwigara ndabura atagira umukozi uzagasanga n'isurange yahindanye mu cyubahiro cyawe wanyubaha mabja mabja hey nyumva neza manager we urabizi mada ndasohotse ndasohotse ariko ndagaruka muri uyu muryango nyirukanye n'umutwaro twose Mwaza kuwa mwini karibu. Kwa mwere jenda nina uguhi ya karibu. Ugafu zonjira nguhi kazi. Kwa mwere chila we. Kwa mwere chile. Kaka kukuka. Akuyo nga teru ushi jari kubari ikibazo. Shanje ni ibisanzwe ntagihinduka ntagishya ni ibisanzwe nyine. Okay. Muramenyera muri make barakamiriza. Kumenyera se hano utamenyereye ko usanga rubayeho nabikurusha abandi. Muramenyereye nariyakiriye. Mu birasa. Sonzongera kukubona mu rugo ko mbone neza neza uje wanjije kundeba. Humura. Humura njye mbikubwira mu gihe ko so ukunda se ukongera ugasubirayo nzemera yuko wajuje ari uko umaze nk'imyaka ibiri utarongera gutwarwa. Imyaka ibiri? Nyine wumva uraza mu cyumweru kimwe ukaba aragutwaye. Waza mu kwezi kumwe ukongera kugutwara usinga kugera ku kwezi. Ariko umuntu yagwa na bose. Ati nageze tugeze kubi. Nyine ahubwo hari abamunda akaba n'abanyuma. Byihorere. Hanyuma rero icyo nje kukubwira nje kugusura nkanakuguha n'amakuru y'ibintu natekereje gukora. Urabona iriya kampani yacu. Wowe warabuze Masikota arabura mbona yuko dushobora kuzasubira inyuma neza neza nayo ikayenga nkame tukabura byose nk'ingatimene niko guhita ntekereza rero mu mudamu w'inshuti yanjye wakoraga business ziwe ku giti cye mpita nifuza yuko namuha akazi namuzana nkamushyiramo akajya managing ya kampani
So narabumvira ndagira ngo mbikubwire mbikumenyeshe so kukugisha inama ahubwo no kukumenyesha kuko deja namaze kumushyiramo numu mama w'inshuti yanjye ni nyagamugayo n'umuntu wize ufite ubumenyi nizera yuko ibintu azabitwara neza nicyo ngicyo neje kukubwira kibumva se ko ibyo ngibyo ari sawa nange nagira ngo uzaze konsura tubiganireho ko numvaga n'ubundi kubona hari n'abapada hari harimo icyo gikomeye cyane n'ubundi hari byinshi byari kuzangirika ntitubimenye ariko ubwo uwo mubonye yatangiye gukora ze yaratangiye yabo ni sawa cyane nange numvaga bimpangayikishije nibaza ibintu byanjye nasize nkoze ariko ubwo yaje ni sawa nta mahoro rwose nizera yuko nta kizapfa ahari ikindi rwose ko nashaka ko tuganira nta nubwo rwose nta nayegeze kuri bukibaze nicyuriye mwana noheje kuza gusura ubu ngubu numvaga ari ikintu ngiye guhita nkurikiza kubaza kuriya mwana yaraje arambwira ngo ko ni murumuna wanjye ngo turavukana ariko mwumva ntabwo duhuza kuvuga kandi mubonye ari mukuru abimbwiye tubaze ibyo mbwira nibyo cyangwa wasaze binyumvisha numva ariko nanjye ubwanjye naguye mu kantu mbura ikintu musubiza nari nzi mva hano rwose nsubiramo hari nta gisubizo namuhaye na kimwe kubera ko numvaga nyiri mu rujijo aha uriya mwana ko azi no kwihambira gusa nyine naramukunze numvise ko umutima wanjye ugomba kumwakira dore ko utaruriye hano nkabumva ko ari amaraso y'umugabo wanjye mu by'ukuri rero nta kundi twabigenza ahubwo tujye inama tubigenze gute kugira ngo uriya mwana azasubira iwabo mama uretse numbwire yuko uriya mwana waje hano wamwemereye ko aba mu rugo uretse gato nongere ngusubiriremo numbwire ko uriya mwana waje hano wamwemereye ko aza mu rugo noneho ukirenze no kuri ibyo sikondo ushobora gufata umuntu ubonye gutyo gusa ngo nubwo kuri biriya gutakiza kuvuga umuza mu kubita mu bantu umenye gutega uriya mukozi umwana yaraje aza hano nanjye ngira amahane nk'ayo ngayo ugize ndamwirukana umwana akagenda akagaruka nkamwirukana akamera nka ryavu bamena reka gutanga imbere usubiye uriya mwana uzi ikimuzanye ari igiki nta kibazo kandi ujye unyumva ndakubwira ntunyumve ubu ngubu papa nawe uhari ngo akurikirane ibintu byo mu rugo nawe utangiye kurushaho kuzana ibintu byinshi uwo mwana papa ajya kumuteranya ninde wari uhari ubusubwiwe n'iki niba aho papa ari atari wo mama wiwe abana bose ni bamwe kandi uriya mwana ni umumarayiko ngomba kumukunda umva siporo mama nta kintu guhera ubundi bwumve rwose niba nicyo kikuzanye uzoke mugendere ngo sindi umwana wawe wabonye undi uramukunda umukunda se umukunda nta n'aho nza umva reka nkubwire iwabo mama we w'i Burundi bafite ibibazo byinshi rero ugomba cyangwa gutekereza icyo cyose nshya ni ukugitekereza unagatuye mbabarira rwose umbabarire mufunga akazi munsi wanjye ugenza nabi undeye umwaku ku buryo umwaku wawe nshobora kumarana ukwezi kawe nakomeza genda mu biryo yakogosha.